mudukurikire rero nagira ngo uyu munsi tugiye kugira ikiganiro cyerekeye uburezi ariko ku buryo bw'umwihariko nkaba ari kumwe n'umuntu wabunyuzemo, umuntu wabaye umwarimu ndetse akayobora mu mashuri abanza. Ni ukuvuga ndi kumwe n'umugabo rwose abantu bamwe basanzwe bazi, umugabo Jean Bosco Ngarama. Ni umuntu wigeze gutanga ubuhamya bwe ukuntu yahohotewe, ariko uyu munsi icyo kintu tugarukaho. Uyu munsi turagaruka ku rundi ruhande rwe tumushimira kuba yemeye kuza gutanga ubuhamya bwe cyane cyane ko bireba ibintu bikomeye bya bindi by'uburezi tuvuga ko aryo shingiro ryo kuzamuka kw'igihugu. Wa mugani igihugu kihera ku burezi, iyo gifite uburezi bwiza kikabutunganya bugiha n'abakozi beza, abakozi beza bakiga uko igihugu gishobora gutera imbere. Uyu munsi rero nk'uko nari maze kubabwira, turi kumwe n'umugabo Jean Bosco Ngarama, umugabo utuye hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Leta ya Pennsylvania. Akaba nk'uko nari nabababwiye ari umuntu wahuye n'ibibazo byinshi cyane, ariko ntibimuze kuba yazirikana noneho n'ibibazo biteza igihugu cyacu imbere cyangwa se aho kidindirira. Uyu munsi rero akaba agiye kutuganiriza ku burezi. Reka tubanze tumusuhuze. Bwana Ngarama Jean Bosco, muratwumva kandi tuguhaye ikaze muri iki kiganiro cy'uburezi. Mukomere cyane. Komera rero, ndagira ngo mu kanya gato rwose, yenda mu minota umwe cyangwa ibiri, wibwira abantu batakuzi. Hariho abakuzi ariko ndashaka ko bakwiyibutsa, nk'uko hariho n'abandi bagenda baza kumva ibiganiro yenda batari basanzwe bakukurikira. Nagira ngo mu magambo make ubibwire, hanyuma dutangire ikiganiro. Murakoze cyane Muzesenga, umunyamakuru kuri radiyo Urumuri, radiyo dukunda cyane. Kuba uyu munsi mwantumiye kugira ngo tuganire kimwe n'abandi banyarwanda bose, twungurana ibitekerezo ku bijyanye n'uburezi n'ireme ry'uburezi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Koko nk'uko mubivuze rero, nitwa Ngarama Jean Bosco, nkaba ntuye hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Leta ya Pennsylvania. Ikindi ni uko mu mirimo isanzwe mba mu muryango witwa Ibuka Bose Rengera Bose, nkaba nanawuhagarariye hano ku mugabane wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibijyanye rero n'inshingano nahawe muri uwo muryango cyangwa muri iyo fondasiyo, ntabwo ari byo byanzinduye kuvugaho kuri uyu munsi wa none. Uyu munsi wa none naje kwitabira ubutumire bwo kuri radiyo Urumuri nka Ngarama Jean Bosco, wakunze kumvikana nk'umuharanizi w'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ariko none kuri uyu munsi tukaba turi buvuge ku bijyanye n'ireme ry'uburezi. Numva rero nashimira cyane mwebwe mwampaye uyu mwanya, nkabashimira abanyarwanda muri rusange bazakurikirana iki kiganiro cyangwa bari kugikurikirana muri aka kanya tugitanga rwose, kandi nkaba nizera yuko ibitekerezo bikumiye biyemo abazumva aho batumvishe neza cyangwa aho bashobora kugorora, kuko tuba dusangiye ijambo, ko bashobora guhamagara radiyo Urumuri bakayibwira ati aha n'aha tubyumva gutya, cyangwa se twakongeraho iki. Murakoze cyane. Urakoze Bwana Ngarama Jean Bosco, urakoze rwose kuri iyo intwererano ugiye gutanga kuri radiyo Urumuri no ku bindi bitangazamakuru bikorana na radiyo Urumuri. Ndagira ngo ngushimire rwose kubona tuboneye umwanya. Rero twihuse muri gahunda, nagira ngo ngusabe, ntabwo singushyiraho imbago. Nzi neza ko ufite byinshi watubwira, nzi neza ko watubwira ibintu bishobora no gufata umunsi wose, ariko reka tuhine noneho nkureke utubwire icyo wowe wabonye mu burezi, uburezi wabugizemo uruhare, uburezi wigeze kubona mbere yenda yuko FPR igera mu Rwanda n'igihe FPR igeze mu Rwanda. Reka nguhe rwose rugari utuganirize kuri icyo gice. Uyenda ushobora kuduha igice gitoya ukatubwira ko uzaduha ibindi, ariko reka mu gice cya mbere nkureke wisanzure, nta limitation dushyiraho. Ijambo ni iryawe. Murakoze cyane kuri uyu mwanya mwiza mumpaye Muzesenga. Nkuko natangiye mbivuga, mwanabivuze sinabivuze muri presentation, ariko mwabivuze nabaye umwarimu mu mashuri abanza
nabaye directeur mu mashuri abanza igihe cy'imyaka nk'itandatu hafi 7. Nize mbere y'intambara segonderi, primaire imbere y'intambara, ni kera narangije primaire muri 1983, urumva ni kera hashize igihe kirekire. Ubwo rero muri make impamvu nateguye kugira ngo tuganire no kuri iki kiganiro kirebana n'uburezi nuko ari ibintu mfitemo ubumenyi, nuko ari ibintu nabayemo, bwari ubuzima bwanjye nari nsangiye n'abandi, bityo rero numva ntakomeza kwihererana ibyo nabonye cyangwa ibyo nkomeje kubona kugeza kuri uyu munsi wa none. Nifuza ko twabisangira n'abanyarwanda muri rusange kimwe n'abakunzi ba Radio Urumuri. Nk'uko rero natangiye mbivuga, murakoze kumpereza ijambo. Ndagira ngo ntangire ikiganiro cyanjye nahisemo ko cyakwitwa ko ari kungurana ibitekerezo ku ireme ry'uburezi mu Rwanda. Uko mbyumva muri rusange, yo tuvuze ngo ireme ry'uburezi buri wese abyumva ukwe. Ngewe uko mbyumva iyo havuzwe ireme ry'uburezi muri rusange, numva abafatanyabikorwa 4 bagomba guhuriza hamwe, kuko uburezi bushyirwa ku mwana, ariko hari abafatanyabikorwa n'ibyangombwa biba bigomba gutangwa kugira ngo bwa burere bugerweho, mbese bwa burezi bugire ireme riri nyaryo. Uwa mbere rero mvuga muri abo bafatanyabikorwa ni leta. Leta rero ibikorwa byayo ni ibihe? Muri leta ibyo bikorwa by'abo bantu mvuze by'abo bafatanyabikorwa bigomba kuzuzanya. Leta rero ibyisabwa ni ibihe muri iryo reme ry'uburezi? Icya mbere, hari politiki ya leta ku bijyanye n'uburezi, ku bijyanye na education. Hari integanyanyigisho, hari ibitabo, hari imishahara y'abarimu, hari amashuri yaho bagomba abanyeshuri bagomba kwigira, ndetse hari n'ibindi ntarondoye. Ibyo ni bike nshoboye kuvuga leta igena kugira ngo babafatanyabikorwa bose bahurize hamwe uburezi bushobore kugera kuri wa mwana rwa Rwanda rw'ejo. Uwa kabiri, hari umwarimu. Umwarimu rero ntabwo ari umuntu ujya kwigishiriza ku gasozi cyangwa ku kibuga. Umwarimu icya mbere agomba kuba afite ni ubumenyi, kandi afite n'icyemezo cyemeza yuko ubwo bumenyi bufite koko. Icya kabiri, umwarimu aba agomba guhembwa ni umushahara. Umwarimu akenera ibikoresho agomba gukoresha kugira ngo abone uburyo atanga amasomo yiwe neza. Ibyo ni bike nshoboye kuvuga mu ncamake, ariko ibyo bakenera ni byinshi cyane. Umufatanyabikorwa wa gatatu rero ni umubyeyi. Umubyeyi muri rusange icyabazwa mbere y'uko umwana ajyanwa mu ishuri gushaka guhaha ubumenyi, agomba kuba afite uburere, kuko uburere bwiza nibwo butuma umuntu agera no ku burezi bwiza. Umubyeyi rero namuzanyemo nk'umufatanyabikorwa kubera umubyeyi niwe wohereza umwana ku ishuri. Iyo haye devoir cyangwa umukoro umwana ajya gukora, umubyeyi niwe umufasha cyangwa niwe umwibutsa kugira ngo umwana awukore. Uwo mubyeyi mbese niwe umuhereza ku gihe kugira ngo mwarimu amubone, cyangwa igihe mwarimu amukeneye cyose. No kumuhereza birumvikana ibikoresho. Mu bihugu byacu niko biteye, umwana bagomba no kurya, kuko umwana utariye ntashobora kwiga neza. Kera bajyaga badutegeka ko tujya ku ishuri buri mwana wese yitwaje isahani y'ibiryo. Waba utayinjiranye mwarimu akakubaza ati ibiryo birihe, mukagenda mukabipanga hariya kugira ngo saa sita nizigera mujye gukina, no muze gusubira mu ishuri ariko mwariye. Ibyo rero babishyiragaho kubera abana benshi bazaga inzara n'ibibazo, ugasanga umwana nyuma ya saa sita ari gusinzira. Ibyo rero ni inshingano z'ababyeyi gushakira abana ibiryo bagomba kurya, mbese n'ibindi bikoresho byose byangombwa, na bwa burere nibwo bwa mbere. Igikurikiyeho rero uwa kane, umufatanyabikorwa wa kane ni umunyeshuri. Umunyeshuri rero ugomba kujya ku ishuri agomba kuba afite ubuzima bwiza. Niyo mpamvu leta iteganya ikavuga iti hagomba kugenwa ibigo by'amashuri by'abanyeshuri muri kubahiriza uburenganzira bw'abana by'abanyeshuri bazima. Hari n'abana bamugaye baba bagomba za enseignement spécial ku ruhande, ntabwo bagomba kwigana n'abandi bana, byo birateganijwe. Ibyo rero nabyo bigomba kwitabwaho. Umwana akabonerwa ibikoresho bitosheje, umwana akabonerwa akitabwaho mu rugo ku bijyanye n'uburenganzira bwe, ndetse kandi umwana byaba ari ibishoboka akaba yabonerwa n'ikiruhuko, kuko kwiga biravuna. Ibyo mbivuze kubera hari nk'ababyeyi bazindura abana mu kandi kazi mbere yo kujya ku ishuri, cyangwa akava ku ishuri ajya mu kandi kazi, ugasanga mu by'ukuri bishobora kumubuza, kimwe no kumubura umutekano mu rugo, ugasanga byatuma adashobora gukurikirana amasomo ye neza.
ibyo rero nari mbivuze abafatanyabikorwa bane mu byo kugira ngo nerekane yuko abo bantu bane baramutse bafatikanije hakabaho politiki nziza ku burezi, hakabaho umwarimu akaba afite abariho muri kondisiyo nziza, umubyeyi nawe akaba yita ku nshingano ze nk'umubyeyi akohereza umwana ku ishuri, iryo reme ry'uburezi ntabwo ryabura kubaho neza. Nk'uko rero nari natangiye mbivuga mu kinyarwanda baravuga, ni umugani wa kinyarwanda ngo umwana apfa mu iterura. Impamvu mvuze uyu mugani ni uko ibyo umwana ajya ku ishuri mu by'ukuri umutwe wiwe usa naho nta kintu kirimo, agiye kwakira ubumenyi buke yahawe nibwo yakira, ubwinshi ahawe nibwo yakira, ibibi ahawe nibyo yakira, n'ibyiza ahawe nibyo yakira. Aho rero mwiterura mvuga ni muri école primaire nashatse kuvuga, ari byo ngira ngo nganire kuri umunsi wa none. Nari nateguye kuzamura ugera kuri universite, ubwo igice cya kabiri cy'ikiganiro tuzagitegurira ku mashuri yisumbuye na kaminuza. Bamwe mu bahanga rero tukiri kuri uwo mugani wo kuvuga ngo umwana apfa mu iterura, hari bamwe mu bahanga baba psychologue, hari uwavuze ati umutwe w'umwana ni nk'akarima, jardin gahinze gafumbiye gategereje ko bateramo imyaka, noneho ya myaka ikamera. Iyo uteyemo imyaka itari myiza, itari karite nziza, ntimera. Iyo uteyemo imyaka iboze, ntimera. Iyo uteyemo imyaka mike usarura bike, iyo uteyemo myinshi usarura myinshi. Iyo uhinze neza usarura nabwo umusaruro mwiza. Reka rero turebe muri make, ndabinyuramo nihuta, amateka y'uburezi mu gihugu cyacu. Mu gihugu cyacu ndavuga mu gihe cya gikoroni niho batangiye kwiga kwandika no gusoma. Abana boherezwaga, byakorwaga n'amadini ahanini, batangiye bigisha ari abazungu kuko nibo bari bazi gusoma no kwandika. Abo bigishije nabo baza kugenda babafasha kwigisha abandi. Muri ibi bihe rero abanyeshuri bigaga muri kondisiyo zigoranye cyane, ko amashuri yari make, abana biga kure kandi bagomba gukora n'ingendo zigoranye mu mvura, mu mashyamba, n'inzira zidakosotse, aho kenshi ababyeyi bagombaga no kubaherekeza kubajyana mu ishuri. Urebye muri izo kondisiyo cyangwa muri ibyo bihe bibi bizemo, ntibyabujije ko abana usanga ari abahanga kandi hagasohokamo abantu tugiye tuzi nko mu mateka y'u Rwanda. Tuvuge urugero, urebye nko mu banyarwanda ba mbere bize, iyo urebye, iyo dusomye amateka tukareba nka ziriya mpirimbanyi za demokarasi muri za 59, wabonaga ko ari abantu bakosotse, mbese abantu bajijutse bafite ubumenyi buhagije kandi bari barize imyaka 4. Iyo urebye nagiye ndeba nk'ama-article yagiye yandikwa na bariya bantu bakayibanda muri za kinyamateka, usanga mu by'ukuri n'iz'abantu bize kuri uyu munsi wa none, bize ibintu byase, ubona ko harimo rwose itandukaniro. Mbese bishatse kuvuga iki? Bigaga mu buryo bugoranye ariko bari bafite ubumenyi buhagije. Urwo ni rwo rugero nari ntanze. Ahandi hantu urundi rugero rukomeye ushobora kubonera ko abantu ba kera bari bafite ubumenyi, iyo usomye nka ruriya rwandiko rwabaye rurangiranwa mu mateka y'u Rwanda rwitwa manifeste yo muri 59, usanga mu by'ukuri ko uburyo yanditse ihora igarukwaho, biragoye buno kugira ngo upfe. Nibyo nahoze mvuga, ubone dufite abapolitisiye bakomeye n'iki, ariko iranyandiko iracyahitinga, iracyari hejuru rwose urebye n'ibihe barimo n'ubumenyi bari bafite. Kandi none abapolitisiye dufite harimo abadogiteri, abafite za masters n'ibindi, ariko mu by'ukuri nabo ubwabo iyo bari baziranyandiko baravuga bati aba bantu bari barasomye. Mu myaka rero kuvuga manifeste yo mu 1957, manifeste y'abahutu muri 1957. Yes. Nagira ngo batiye byitiranya bavuga ko ari 1959. Okay, nari nibeshye, ni muri 1957. Murakoze rero kunyobora. Nyuma rero ya independence, mu by'ukuri byagiye bigaragara yuko naho abana bakomeje kwiga muri za kondisiyo zigoranye cyane, ko bigishwaga, abazungu bari bamaze gutaha, bigishwaga n'abarimu nabo bari bararangije kwigishwa n'abazungu, aribo basigaye babigisha. Muri abo rero izo kondisiyo mvuga zigoranye bashoboye kwigamo, wasanga ibigo byinshi byari iby'amadini, ariko bavuga ko hari n'ibigo bitaga laïque, bimwe by'abari n'abajyaga kwiga muri izo za Kongo.
ariko abenshi biga mu bigo by'amadini. Ibigo byinshi rero nkurikije nk'abantu bize kera twagiye tunavugana, wasangaga ikigo gifite nk'umwaka wa mbere kugera mu wa kane, noneho umwaka wa gatanu n'uwa gatandatu biri kure bitari ku kigo kimwe, bigasaba umwana kugira ngo azajye gucumbika kugira ngo arangize école primaire. Bararengaga bagatsinda bakajya mu mashuri, nibo bantu mbese twabonye muri abo batsinze bagiye bajya no muri université y'u Rwanda bwa mbere. Ubwo rero icyo nashaka kuvuga ni uko bigaga mu buryo bugoranye, kandi n'abarimu nabo ntabwo bari bahanitse nk'abo dufite kuri uyu munsi wa none. Icyo gihe higishaga abarimu bita abaseya n'abarimu menya nimba ndibukaza cycle auxiliaire, n'abarimu babaga bararangije primaire bakabona ka formation bakagaruka kwigisha muri primaire k'igihe gitoya. Higishaga byo bari bafite grade bita nabo EMA, ni école de moniteurs auxiliaires, nabo ntabwo bari barize bihambaye, bigiraga inyanza hari abitaga kwa Nyamurinda, ndumva amakuru ariko ameze. Bo harimo n'abarimu rero baba S1 SD S3 SN wabaga yaratsinzwe mu wa kabiri muri secondaire, SD watsinzwe mu wa gatatu, S3 watsinzwe mu wa kane kuzamura, ariko ntibari benshi cyane, nabo bari imbarwa, abenshi bari abaseye. Noneho rero buhoro buhoro haje kugenda hiyongeraho abadekatire n'abadeseng, abo nibo bashoboye guforma abantu bo muri kiriya gihe cya nyuma ya independence. Icyo gihe rero uburezi bwari bukihagaze neza, kandi ikintu nashakaga kongeraho muri kiriya gihe nuko abantu benshi mu mateka bakunze kubivuga uretse abo kwa bubu batabizi. Izo ndavuga bari abambere yo guhera muri iyi myaka mbere ya za 80 bigiraga mu gitabo bitaga Maths d'Afrique. Umunyeshuri wabaga warigiye mu gitabo cya Maths d'Afrique yashoboraga kurangiza umwaka wa gatandatu ashobora kwisobanura mu Gifaransa no kumva ibyo bavuze mu Gifaransa, cyangwa se gusubiza ibyo bamubwiye mu Gifaransa kandi adategwa. Ndabazi benshi mu giturage iwacu rwose babanda mu giturage babaga bajijutse kumva umuntu ashobora kuvuga Igifaransa. Iwacu hari igihe yigeze yaza umudage ukoresha amashyamba, babura umuntu usemura, bahamagara umugabo twari tuzi ko ari n'umusinzi pe, araza arasemura avuga Igifaransa, baramubaza ati wize ati narangije 6e mu primaire. Ngabo rero abo bagiye bigira muri ibyo bitabo bya Maths d'Afrique navugaga. Ikindi nakongeraho nuko umwana yarangizaga primaire azi kwandika neza ururimi rw'Ikinyarwanda, ashobora no kwandika ibaruwa mu Kinyarwanda, kandi niba ari umukono akaba azi ko atangiza inyuguti nkuru, akaba azi ko asozesha akadomo atavangavanga icyapa n'umukono. Ngiyo education yatangwaga muri icyo gihe. Noneho rero mu myaka y'igihumbi 900 na za 78 na 80 gutyo, haje kuza muri 78 haje kuba icyo bise reforme mu Rwanda. Iyo reforme yakozwe rero n'uwari ministri w'uburezi Nsekarije Aloyizi, baza guhindura 6e primaire ikomezaho, ariko primaire bayongeraho imyaka 2 ajyaho 7e na 8e, uwa 7 n'uwa 8, ariko bari bagambiriye kugira ngo ahanini bigishaga imyuga mu wa 7 no mu wa 8, ariko bongeragaho imyuga mwarangiza mukaba abakabona gukora ikizami cyo kujya muri secondaire. Icyo gihe rero ndumva nanjye narize rwose umwaka wa 7 n'uwa 8. Icyo nashaka kuvugaho rero nuko iyo reforme yahagaritse cya gitabo cya Maths d'Afrique abanyeshuri bigiragamo, bazana ibindi bitabo, bazana izindi dosiye batangiye kwigishamo. Iyo reforme nayo ikaba ari imwe mu bintu binengwa mu Rwanda mu byamanuye ireme ry'uburezi bw'u Rwanda. Hagati aho rero abanyeshuri barangizaga umwaka wa 7 n'uwa 8 nkuko nari mbivuze, haje gushyirwaho n'ibindi bigo byitwa za Serayi. Serayi bisobanura ngo Centre d'enseignement rural et artisanal intégré. Bigishaga menuiserie na masonnerie ku banyeshuri batagize amahirwe yo kujya kwiga muri secondaire, cyane ko muri icyo gihe n'amaprive yari make cyane, abantu bajyaga muri prive nazo zari zihenze bari abishoboye. Bityo rero abanyeshuri bakajya muri za Serayi kwiga imyuga. Serayi rero zaje zisanga hari andi mashuri nayo yaravuyeho y'imyuga leta yari yarateganije yitwaga za Serari. Serari nawe yari ivuyeho yigishaga imyuga. Hakaba hari n'irindi rero nabyo ry'abakobwa yitwaga Familiare. Familiare rero bigishaga ibintu bijyanye n'ibyo mu ngo, guteka, kudoda, nabyo byari ibintu by'imyuga. Abo bantu rwose, ndetse iyo porogaramu yari nziza pe, kubari bashyizeho iyo porogaramu byari byiza uko byafashaga abana batashoboye kujya muri secondaire kwiga, bikaba byatuma bibesha. Ndibuka ko mu mapromosiyo ya mbere abarangije Serayi babaye abarimu nabo bagiye kwa forma abarimu,
twari dufite abarimu benshi bize familiare na serari twari tubafite bigishije muri serayi ko bigishaga za menuiserie n'amasoneri bari babizi bahuriranye na bari barangije muri za eto babandi babaturuwa bari basohotse basohokaga muri izo za eto ibintu nk'ibyo. Reka simpatinde cyane, navugaga rero yuko iyo reforme yo muri 78 yakozwe na ministre Nsekarije Aloyizi wari ministre wa Mineprisec yari ministère de l'enseignement primaire et secondaire. Iyo reforme nayo ikaba yaraje ikoma mu nkokora uburezi bw'u Rwanda bwari buhagaze neza muri icyo gihe. Bo ikindi rero nuko nkuko nabivugaga mu myaka ya za 90 uburezi bw'u Rwanda nabwo navuze nyine ko byari bitangiye gucumbagira kuko abarimu nabo ntibari qualifié. Abarimu bigisha primaire nabivuze bamwe barabaserayi, abandi ari ba familiare, abandi ba CA SD S3 kuzamura no kuba diplôme. Hari hamaze kuboneka abantu noneho barangije secondaire baba D6 zazimaze kujyaho zaragiyeho baratangiye kwigisha. Hari aba D7 nabo bigishaga enseignement. Rero icyo gihe ariko umubare mwinshi ukaba wari uw'abantu b'abarimu batari qualifié. Leta rero yaje gutekereza ikintu cyiza cyane muri icyo gihe muri ya myaka ya 91 ishinga ibigo muri buri prefecture. Ibyo bigo rero iza kubishyiramo abarimu batari qualifié, ndavuga nk'abize serayi bagifite ingufu bashobora kwiga, aba SD aba S3 babajyana muri ibyo bigo bajya kubigisha imyaka 2. Ndibuka icyangugu imururu hari ikigo, ku Kibuye irubengera hari ikigo, ahandi niho ntibuka. Muri ibyo bigo rero abo bantu bigishijwemo imyaka 2 basohotsemo babahereza diplôme. Izo diplôme bazise A3. Babigishaga ibintu bya methodology n'ibindi bijyanye no kwigisha, barongera babagarura mu kazi kabo baza kwigisha. Icyo cyari ikintu cyiza cyane. Ibyo bigo rero byakomeje gukora, noneho bigeze mu mwaka wa 94 kuri genocide ibintu byose byabaye nk'ibisandaye, bya bigo birahagarara, nta nubwo byongeye kugaruka nyuma ya genocide. Bo nashimaga rero mvuga yuko iyo rwose yari politiki nziza yo kuhugura abarimu kugira ngo bashobore kugira ubumenyi butosheje mu mwuga wabo. Bo nyuma rero ya genocide nabaye nk'ujya mu mateka. Nyuma ya genocide habonetse icyuho muri institution zose z'igihugu. Noneho ndavuga rero muri secteur ya education mu burezi, abarimu bari ntabo guhera kuri kaminuza kugera kuri primaire. Leta rero yaje gukoresha ibishoboka byose, itangiza amashuri ikoresheje abarimu bari bahari batahunze, ifata na bamwe mu banyeshuri bigaga section yose waga warize, ababishakaga barasaba bajya gutangiza amashuri, nabwo baratangira barigisha bigisha abana. Icyo gihe ndabyibuka nari mu gihugu sinari nahunze yuko nafite mushiki wanjye w'umwarimu kazi, abarimu bajyaga babahemba ibigori n'ibishyimbo n'amavuta. Ndibuka ko twaga tujya gutwaza mushiki wanjye tubiterura tubizana imuhira kugira ngo tubone ibyo turya, kugeza igihe ibintu byaje kwinoromaliza batangira guhemba amafaranga. Icyo nibagiwe kuvuga mbere yaho ngaho nuko nubwo umwarimu kuva kera umushahara wiwe wamye utari munini cyane, ariko mbere ya 94 mu giturage, nge nakuriye mu giturage, wasangaga umuntu wabaga wiyubashye cyangwa akomeye mu giturage yabaga ari mwarimu ko niwe wabaga ufite ubuzima bwiza bwa gisirimu burutu bw'abandi aho yabaga atuye hose, kuko n'abantu bose niwe baraganaga nko kumugisha inama nk'umuntu ujijutse mu giturage. Mwarimu yashoboraga kwishyurira abanyeshuri be icyo gihe. Mwarimu yashoboraga kwibesha kuba afite inzu nziza, niyo wabaga afite inzu nziza mu giturage n'ibindi ntiriwe ndondora. Mbese ubuzima bwa mwarimu bwari bwiza muri icyo gihe. Nyuma rero yuko nari mvuze ko hatangijwe amashuri hashyirwamo abanyeshuri, leta niko nkeka muri 95 abanyeshuri barasubiye mu ishuri. Hari ikintu cyaje kunengwa cyane mu gihugu cy'u Rwanda cy'ikintu cya diplôme zatanzwe mu mwaka wa 95, mbese abanyarwanda baje no kuzihimba ngo zitwa Merci Kagame. Kubera iyihe mpamvu? Abanyeshuri habayeho gusubira mu mashuri amaso yari benshi, ntihashyirwaho controle kugira ngo barebe koko niba abo banyeshuri bemerewe kujya muri niveau bari barimo, ku buryo n'abana batorokaga ugasanga umuntu wize mu wa 2 amakuru twari tuyafite turanabazi, agiye mu wa 6 akabona diplôme. Izo diplôme rero kubera zitashingiwe ku bumenyi
bw'umuntu, ahubwo zigashingirwa n'icyemezo gisa nk'aho ari cya politiki ngo mujye kwigisha ariko ntacyo mujyanye. Ziri mu bintu byishe ireme ry'uburezi, kuko abarangije icyo gihe nibo batashye, nabo bagiye muri kaminuza biherewe diplome ngo mubahe, bituma aho bagiye nta musaruro bahatanga, kandi biranumvikana. Nyuma y'iyo esheke ya mbere ya leta ya FPR yakoze muri 1995 yo gutanga diplome z'ubuntu, byaje gukomeza bigera mu mwaka wa 1998. Ubu ntangiye kuvuga noneho guva muri 1995. Muri make icyo nshaka kuvuga ni uguhuzagurika kwa leta kuri politiki y'uburezi, aribyo byatusubije inyuma ireme ry'uburezi. Muri uko guhuzagurika nari mvuze ubwa mbere ko ari ugutanga diplome nyinshi bagapfa guhereza uwo bashatse mu 1995. Abanyarwanda naho baviriye bazihimba ngo Merci Kagame. Icya kabiri rero muri 1998 haje kubaho ikindi kintu kuwari ministre w'uburezi n'ubuvari Karemera, haje guhindurwa diplome. Mbere batangaga diplome zabaga zanditseho ngo mu izina rya Perezida wa Repubulika, barabihindukana noneho babishyira muri systeme y'icyongereza ngo ni certificate, mu Faransa certificate mu cyongereza. Mbere rero diplome bakoreraga kuri pourcentage, turibukiranya namwe murabizi. Umunyeshuri kugira ngo ajye kwiga muri universite yagombaga kuba afite distinction n'amanota 70%. Noneho ufite satisfaction kujya kuri 60 yahabwaga diplome akajya gukora akazi, ariko atemerewe kujya muri university, nta buruse ahawe direct. Bashobora kujya mu maprive, ariko munsi ya za 50 ndibuka ko nta diplome babonaga wabaga warase. Uyu niko byari bimeze kugera mu mwaka wa 1997. 98 rero ku buyobozi bw'uyu ministre nibyo nise guhuzagurika, uko ministre wagiye ujyaho mu Rwanda. Byagaragaye ko umuministre wese wagiye ujyaho mu Rwanda yagiye akora uko abyumva, bigatakaza cyangwa bigatesha agaciro cyangwa bigahurutura ireme ry'uburezi bw'u Rwanda. Uyu ministre Karemera yazanye, ndumva afite n'igikopi cyabyo hano, yazanye icyo kintu cyitwa certificate. Icyo certificate rero yazanye, mbere navuze ko diplome batangaga ku manota 100, noneho 70 akaba rero baheraho bajya mu university. Ibi rero barabihinduye, baravuga ngo diplome igiye ku manota 11. 11 rero ni grade, babyita ngo na amagrade. Ubwo amanota kuva ku 9 n'igice kugera kuri 11 ngo yitwaga grande distinction, uwayabonye. 6 n'igice kugera ku 9 n'ibice 4 yari distinction. Noneho 2 n'igice kugera kuri 6 n'igice yari satisfaction. Noneho 1 n'ibice 9 kugera kuri 2 n'ibice 4 yari cyo bita passable. Ndashaka kugaruka uwabonye yo hejuru ntacyo ndi bumuvugeho. Na buruse za kaminuza ntibazitangaga bakurikije ngo wabonye distinction. Oya, iyo babonaga batsinzwe cyane baramanuraga bakazana ku mubare wo hasi mpaka bageze kubo bashaka. Niko byakozwe, ndabizi, ndumva nari impari. Ntago bavuga ngo watsinze ku manota yawe, oya, baravuga ngo ahubwo ngo leta ngo yafatiye kuri aya ngaya. Niko ikibazo cyari kimeze ku batabizi. Ndagaruka rero ku kintu cyitwa passable. Yari amanota 1 n'ibice 9 kugera kuri 2 n'ibice 4. Mu by'ukuri umuntu wari we wese niyo atabari yarageze mu ishuri uhereza agaciro diplome ikivuga imyaka 6 barangije wiga, ukavuga ngo wahaye umuntu diplome yitwa passable 1 n'ibice 9, amanota 1 n'ibice 9, kandi amanota ateganijwe ari 11. Mu by'ukuri yavuga ko ari ukuderezona cyangwa ari ugutekereza amacuri. Mu yandi magambo, tuzamuye imibare, ubwo ni ukuvuga ko ku manota 110 umunyeshuri wabonye 19 kugera kuri 28 yari yemerewe kubona diplome. Icyo rero ni ikibazo gikomeye, babyitaga ngo passable cyangwa mu Gifaransa cyangwa ngo pass. Nizera ko mu bijyanye n'ubumenyi cyangwa ryareme ry'uburezi tuvuga kuri uyu munsi wa none, mu by'ukuri ntabwo wabwira umuntu ngo passable ni kimwe no kukubwira ngo pfa kwigendera ngihitire. Mu cyongereza ni nka fair, ni mupfe kumureka hiti. Ariko nubwo umubwiye ngo mupfe kumureka hite cyitwa diplome, aho azinjira atanga diplome kimwe n'uwabonye amanota meza. Ubumenyi rero nk'uko bigenda hose, icyemezo cyangwa impamyabumenyi itangwa hakurikije ubushobozi n'amanota umuntu yabonye. Ntabwo rero mu by'ukuri byumvikana ku buryo umuntu yabona diplome y'amanota 1 n'ibice 9 kuri 11 ngo uvuge ngo uri kubaka u Rwanda rw'ejo. Oya, ntabwo bishoboka. Gusa ikigaragara mu makuru menshi twagiye tubona nuko
muri ya politiki mbi ya FPR dukunze kuvuga, nuko hari ngo abantu bari baje muri systeme yari y'igifaransa bagomba gutambutswa muri iyo myaka kugira ngo nabo bashobore kubona diplome, ariko diplome zidafitiwe ubumenyi nabyo ni ikindi kibazo. Bo reka simpatinde cyane kugira ngo ducunguze umwanya igihenze kugendana n'igihe. Uyu mu ministre nyuma yo gukora iyi skandale, abanyeshuri bakomeje kubona izi diplome gukomeza, ndizera ko nanone ari byo bagitanga ibyo ngibyo bandika ayo magarade bagenda batanga diplome bahezo babonye byitwa ngo passable ibintu nk'ibyo. Bo nyuma y'ibyo rero haje kubaho ukundi guhuzagurika kwa ministre witwa Mudidi Emmanuel. Uwo mu ministre nawe yaje kuyobora Mineduc cyangwa Ministère de l'Éducation, aza nawe azanye agashya kiwe ibyo yise ngo promotion automatique. Ni ukuvuga ngo nigeze njya no mu nama ye na directeur, bari batumije aba directeur bose, aratwiyama pe. Icyo gihe kwanza yari secrétaire d'État njya muri iyo nama, aravuga ati birabuje ntihagire umuntu uzasibiza umunyeshuri, gusibiza umunyeshuri ni ikosa rikomeye, umunyeshuri ugomba kumwigisha, niwe ufite inshingano zo kumwigisha, ukamwimura, nta mwana wemerewe gusibira. Ubwo rero tukaba twari dufite ibibazo ku bigo by'amashuri twayoboraga. Muri ibyo bigo by'amashuri twayoboraga habagaho competition y'uburyo abanyeshuri ibigo by'amashuri bigomba gutsindisha. Kugira ngo dutsindishe twagomba kwimura abana bavuye mu wa gatanu bari prepare bashobora guhangana n'ikizamini cya leta kugira ngo bashobore kubona amanota akenewe. Pourcentage rero yo gutsinda byaterwaga n'umubare w'abanyeshuri mufite mu wa gatandatu. Aho adushyize mu mutego ati umunyeshuri wese, abana nabo babyumvishe bati buri wese agomba kwimuka. Uwo kikage muhira akareba mu gakaye aravuga ati rambika tuzimuka, ikibazo ufite ni iki cyo turwanira ko ari ukurangiza, harimo nyine na myumvire mikeye. Icyo kintu cyaje mu by'ukuri Ministre Mudidi ndumva bizandikwa no mateka y'u Rwanda, aho ari niba zumva n'iki kiganiro, mu by'ukuri ni échec, ni faiblesse kuri FPR, ni faiblesse kwizina, échec kwizina rya Mudidi mu mateka y'u Rwanda, ko ariwe washyizeho ikintu cyo gufavoriza abantu babaswa ko buri muntu wese agomba kwimuka hadashingiwe ku manota, ahubwo bashingiwe ko ngo bo babyise promotion automatique, ko agomba kwimukira, ntawe ugomba gushyiraho barriere yo kubuza umwana kwimuka. Icyo kintu rero cyagize mu by'ukuri ingaruka zikomeye ku burezi bw'u Rwanda, kibusubiza inyuma ku buryo na n'uyu munsi wa none izo ngaruka zo kuri ubwo butegetsi bwa Mudidi ari z'abanyarwanda bagifite kuri umunsi wa none. Bo nyuma y'icyo kintu rero cya Mudidi cya promotion automatique haje gukurikiraho ikindi kintu nacyo kiri nise skandale. Iyo skandale iteye gute? Leta yaje kwiyorganiza muri ya gahunda n'ubundi yo gushaka gutambutsa abantu bo muri FPR bashaka gutambutsa abananiwe no kwiga igifaransa. Baza gushyiraho ikintu bise candidat libre. Candidat libre rero bivuga iki? Candidat libre bivuga ko umuntu wacikirije amashuri atararangiza secondaire yagombaga kujya muri services zibishinzwe agapresenta birote y'umwaka wa nyuma, bavugaga guhera 4 mu kuzamura, yamara gupresenta ya birote bakamwandika akazajya gukora ibizami bisoza amashuri abanza. Ndi kuvuga muri cadre education, muri education ndi kuvuga akakora ibizamini bisoza amashuri abanza. C'est education gusa ho nyine babikoze, ni muri section zose barabikoze. None higiye cyazageraho kagenda ukihugura, leta nta mahugurwa yaguhaga cyangwa kukwigisha woya, wowe wari yaranjaga, none higiye cyazagera mukajya gukora ikizamini. Iki kintu rero cyaje mu by'ukuri témoignage mfite ngewe mvuga ku byo nahagazeho cyangwa ibyo nzi, abantu mfite ingero, ariko kubera ari ibintu privé ntabwo ngomba kwivugira kuri radio. Mfite ingero z'abantu barangije serayi, centre d'enseignement rural et artisanal intégré, yigwaga imyaka 3 bigaga ubuhinzi n'ubworozi, biga ububaji n'ubwubatsi mu Kinyarwanda. Umuntu abo bari mutwara bagiraga na directeur, byasabaga yuko nibanda mu mashuri yabo kugira ngo nje mbona nje kubigisha mberekera uburyo bagomba kwigisha n'ikibazo bagize, bakaza kukubaza ko twari twarize section ya normal primaire. Abo bantu baragiye bajya gukora ikizamini cya leta gisoza amashuri yisumbuye, bahabwa diplome za D6 humanité. Abantu baba S1 ubwo wize secondaire umwaka umwe,
umuntu SD wize segonderi imyaka 2, wize segonderi imyaka 3, wize segonderi imyaka 4, bose baragiye bajya gukora icyo kizamini, leta ibaha diplome. Ikibazo rero abo bantu bazihawe ni bande cyangwa bazihawe mu buhe buryo? Ndavuga ko ikuguhuzagurika n'ibi byemezo bihubutse by'abantu bo muri FPR ari byo bigushije u Rwanda, bigushije ishyano mu Rwanda. Nibyo biri izigaruka kubona abana bacu bari kugira, nta handi ziva ni ibyo ngibyo, ariko babikora babizi, babazi icyo bakora. Icyo nashaka kubivugaho rero, iki kintu ko cyaje ari nk'igitero kirimbuza abantu batamenye. S'il vous plaît, fata senga wagiye mu ishuri warizi. Ngiye kuvuga ku bijyanye n'abantu bakoze muri section ya normal primaire. Umuntu wize serayi yize mu Kinyarwanda, nta namwe yigeze yiga isomo ry'igifaransa riri mu Gifaransa ngo yiga isomo nka geography, histoire cyangwa imibare mu Gifaransa birangize. Uwo muntu yagiye gukora ikizamini, ajya gukora ikizamini cy'imibare gisoza secondaire. Mu kizamini cy'imibare muzi ibintu byitwa intégrale, muzi ibintu byitwa étude d'une fonction, baguhereza equation ukayikora ukayirangiza kugeraho mu bizamini bya leta byose kugeraho uyirangiza wubatse na courbe graphique, ugakora graphique ugashyiraho na courbe. Icyo kintu umuntu warangije humanité babyumvaga ni baki, ugakubitiraho za intégrale bazabaga zirimo mu kizamini cya leta, ugakubitiraho byinshi, umuntu ugakubitiraho math physique, ugakubitiraho chimie, ugakubitiraho igifaransa ubwacyo cyonyine, ho bagukubita texte ifite amapaje 2, bagusaba comprehension du texte, bakabaza ibibazo 10 bakaguha na grammaire. Umuntu wize sera utarigeze akandagira mu ishuri ngo yize igifaransa, ibyo bintu yarabikoze, uwo muntu abona diplome. Wowe wamaze imyaka 6 wiga, wari wagiye gukora iki? Uraza amazi mu birenge, uraza amazi muri basi. Mu by'ukuri dushyire mu gaciro, tujye tubibaza abategetsi b'u Rwanda. Umuntu wize serayi, ibyo ayo masomo yayize ati, yayabonye ateye yatsinze ati, baragenda bariga baratsinda. Umuntu yatsindiwe mu wa 2 muri secondaire, araza arakora ibyo byose mvuze arabitsinda. Sindwanya ko babonye izo diplome mu by'ukuri, ariko uko byagenze ukuri nzi nuko bagiye nyine kubera muri system ya diplome ya FPR harimo kwirwanaho buri wese. Abantu bari bavuye Uganda, bari baje bagiye Uganda bigendera muri za université za Makereri, bajya muri za université zinyanyagiye Kampala, bazana ama diplome ya marisasi na masters, baza gutanga muri leta, bafuna imyanya ikomeye batarize nani bari rarangije secondaire cyangwa bataranzirangije. Abandi nabo rero bagiye bibiri banga bagenzi babo, nabo banyura mu zindi nzira, leta nayiheraho yihera n'abasigaye batashoboye kubona uko bibageraho kugira ngo abantu babo babone akazi. Muri make rero izi diplome ntabwo zatangiwe ubumenyi, ahubwo zatangiwe kugira ngo umuntu ajye mu kazi ariko ntacyo afite. Ikintu kibabaje rero kuri izi diplome nshaka kuvuga, ibi byose ndi kuvuga ni zimwe mu mpamvu zidindiza bya remero by'uburezi. Ikibabaje muri izi diplome nshaka kuvuga nuko ku bantu bumva cyangwa bakurikiye radio Urumuri, sindwanya cyangwa mvuge ngo umuntu sindwanya umuntu utarize, kuko ni ingorane yigiye kuba atagiye mu ishuri, ariko ntabwo nemera ko umuntu yahabwa diplome itajyanye n'ibyo yize cyangwa atigeze yigira. Ikintu giteye agahinda muri ibi byose, ari nacyo kigenda kigaruka nacyo kigira zangaruka ku Banyarwanda, nuko muri aba bantu S1 SD serayi, umuntu ntiyize secondaire abonye diplome ya secondaire, benshi ndabazi uyu munsi wa none bafite diplome za lisansi mu ruhe rwego. Umuntu yize primaire mu Kinyarwanda, ajya gukora ikizamini gisoza amashuri, hanyuma bamuhereza ajya kwiga lisansi mu Cyongereza. Ndabazi buno uyu munsi wa none, nuko ari ibintu navuze ko ari privé ntatangaza, bafite diplome za lisansi bize mu rurimi rw'Icyongereza, akajya muri université ngo akiga imyaka 4, kandi langue d'enseignement mu Rwanda, ururimi rwo kwigishwa mu Rwanda ni Icyongereza. Ese umuntu utarigeze yiga Icyongereza na rimwe mu buzima bwe, n'igifaransa atarigeze akiga yiga agahabwa iyo diplome, iyo diplome yahawe ya lisansi yari hawe yize mu ruhe rurimi? Ngiye y'enseignement y'u Rwanda. Mu by'ukuri icyanzanye kuri iyi radio no kugira ngo tubwize abantu ukuri, bamenye ibintu bibera muri kiriya gihugu. Tuzajya tubigarukaho buri gihe, ntabwo ari ubwa nyuma, si n'ubwa mbere mbivuze, tuzabigarukaho, ariko nta hantu na hamwe nzi cyangwa undi mugenzi wanjye yabazi ku isi aho umuntu yabonye diplome ya secondaire atarigeze yiga mu rurimi rukorwa mu ikizami cya secondaire,
akajya muri universite akiga mu rundi rurimi atigeze yiga akabona diplome ya lisansi. Igitangaje ahubwo hari umugabo nzi bambwiye ngo yabonye maîtrise, yabonye lisansi nk'uko nguko yari yarize serayi, bamuhakaza ahantu abona nyine ageze ahantu heza, umushahara avuga ati umushahara bampemba si mwiza, aragenda ari yaranje azana na maîtrise sinzi nge ubwo simba mbyumva mageka ko umuntu yasaze. Cyo kora ntibyamuhiriye, yazanye maîtrise ngo ayitanze biza kuzamo impaka, polisi mwirukaho aratoroka sinzi iyo yagiye. Ariko aho ngaho ni bya bindi nimba nabyita nimba ari usurpation de fonction, nukwihereza nukwiha ububasha, nukumva ko hari aho wageze ugashaka no kwiha ibindi. Do wabonye diplome ya secondaire utarakandagiyemo, ubonye lisansi ururimi bigisha ntarwo wize, none urashaka na maîtrise. Ngibyo ibintu rero bibera mu Rwanda. Muri make nashatse kuvugaho ko mu by'ukuri ireme ry'uburezi uko riri mu Rwanda kuri uyu munsi wa none, leta niyo yabigizemo uruhare na nikomeje kubigiramo uruhare kuri uyu munsi wa none. Bo ikintu rero kindi nshaka kuganishaho nyuma y'ibyo tumaze kubona, kare navuze ko abafatanyabikorwa hari leta muri ya politiki y'uburezi, hari umwarimu, hari umubyeyi, hari n'umurezi, plutôt hari n'umunyeshuri. Muri za politiki za leta hari ikindi kintu cyagiye kizamo kidasobanutse cyitwa mbese ihindagurika ritunguranye rya za porogaramu. Byagiye rigira ingaruka kuri education y'u Rwanda, mbese rigatuma abana bacu basubira inyuma cyane. Kera Habyarimana niwe wakundaga kubivuga ati u Rwanda ruzazamurwa n'amaboko y'abana barwo. Mu gihe ayo maboko mu by'ukuri batayahaye ibyangombwa agombera, ntabwo azazamura u Rwanda. Gusa politiki iriho kuri uyu munsi wa none nkunze kubivugaho ku biganiro tujya dukora, ni yuko riya politiki yahumiriza nkuyobore, cyangwa umuntu agakubeshya ngo icyo akubwiye ntaba ari cyo akora. Aba bakora ibi ngibi, aba bahabwa aya madiplome, aba bakora ibi, abana babo abategura izi porogaramu, abana babo biga mu bigo byiza. Mu Rwanda bakweho ururimi rw'Igifaransa bagira ate, ariko mu bigo byabo bashinze abana babo biga mu bigo bavuga Igifaransa, biga mu bigo bavuga neza Icyongereza n'izindi ndimi z'amahanga. Abana babo bajya kwiga i Burayi, abana babo baza kwiga muri Amerika, bagataha ari bien formé, nta kibazo bafite, abasigara barindagira ari abana banyakujya. None se ubu ngubu tuvugira urugero, ugiye kuri ururimi rw'Igifaransa bararuciye mu Rwanda, buri ugiye nko kwa Perezida Kagame ugasanga abana be batavuga ururimi rw'Igifaransa. None se baramutse usanze abana kwa Perezida Kagame bavuga ururimi rw'Igifaransa, wavuga ko ari ikihe cyemezo, ari impamvu ki yafashe icyemezo ko basiba Igifaransa mu Rwanda ngo bakareka kukigisha bakigisha Icyongereza? Icyongereza abiwe barasanzwe bakizi, noneho abanyarwanda bari bazi Igifaransa barahagarara bagiye kwigisha Icyongereza. Ntabwo ni ikibazo. Uravuga ngo ntimukora ibi, ariko bo bakabikora iwabo mu mashuri yabo meza ahenze i Burayi n'ahandi. Bo nko mu mwaka rero turi kuvuga ku ihindagurika ritunguranye rya za porogaramu z'uburezi, mu mwaka w'ibihumbi 2002 na directeur higeze habaho guhindagurika nabyo bijyanye na kwa guhuzagurika kwa porogaramu. Bahagarika amasomo yari asanzwe ariho, noneho bazana porogaramu nshyashya, niyo yaje mbese iraforusa n'ibintu by'Icyongereza. Muri iyo porogaramu ntabwo abarimu bigeze bahugurwa ku bijyanye n'iyo porogaramu. Hagiye abo bita abanimateri pédagogique n'aba inspecteurs. Abo ngabo bamaze gusobanurirwa nabo ibyo batumvaga ko byose byari mu Cyongereza, nabo baraza bahikuranya abadirecteur babwiye ati namwe mushyira abarimu, ukagenda ugatanga ibitabo. Hari nk'ibitabo ndibuka bazanye byitwa ngo social studies. Ibyo bitabo byari bikomeye, birimo Icyongereza gikomeye, umuntu udashobora gusoma ngo cyumve, wowe bakaguhereza. Kandi twibazanye n'ibitabo byinshi cyane ngo sinzi bari bakomanziyo za Uganda byagombaga kujya mu bigo by'amashuri. Muri make rero nuko porogaramu zazaga ziturwa ku bantu, kandi izo porogaramu mutari no mu bushobozi bwo koze exploiter. Icyo gihe rero muri icyo gihe bazanaga nk'ibyo bitabo, ikigo nayoboraga cyari gifite abarimu 18. Abarimu baba no qualifié batari bafite diplome bari abarimu 10, abandi basigaye ari bo bafite diplome. Nanjye ubwo wa 19 ubwo twajyaga kungana. Abo barimu rero nk'umwarimu wize serayi, umwarimu wize familiare, umwarimu mu S2
mu Rwanda urabizi bajyaga kwiga icyongereza menya ari mu wa gatatu bagitangiriraga kukiga niba nibuka neza. Urumva yuko kugira ngo umuntu ajye kwigisha icyongereza isomo ubwiwe atigeze yumva no mu buzima bwiwe ni ikibazo, kandi leta ikabategeka ngo byanze bikunze nimugende mubyigishe kandi mubyigishe gutya, ikabaha porogaramu kandi mugomba gukurikiza. Wowe babihaye ngo ujye kubisobanurira abari muntu bizi, n'uwo babihaye ngo kubikuzanire ntabizi, bakuzaniye igitabo cyuzuye amapaje n'amapaje wapi. Ngibyo rero muri make ibyagiye birindagiza uburezi bw'u Rwanda. Ndongeraho ikindi nyuma y'ayo maporogaramu rero y'ihindagurika rya porogaramu hariho nk'iyo kuvanaho igifaransa mu by'ukuri hakaza icyongereza. Iyi rero impact yagize negatifu ku banyarwanda cyangwa ku banyeshuri cyangwa ku burezi bw'u Rwanda ni iyihe? Nuko barimu twavuze ko bari basanzwe bari mu gihugu bari barize muri systeme y'igifaransa, nta cyongereza bigeze biga. Noneho icyo gihe bakura mu gifaransa bajyana mu cyongereza hari ikibazo cya babandi nabo bari bari kwiburuka babona amakandida libre batarigeze bagera muri secondaire. Ugasanga umuntu yarize nka familiale sera yarize secondaire imyaka 2-3 baramwirukana, abari bo babonye amadiplome ya humanité ari bo bagomba kujya kwigisha cya cyongereza nibura agafaransa ko bari basanzwe bagerageza gakeya. Leta yo nk'umubyeyi dore ko ariko tubyita, yo igiye gutegura porogaramu ijya kuyihereza abarimu ngo bigishe ikintu batize, umuntu atanga icyo afite. Mu by'ukuri rero hariya naho nesheke ikomeye kiri muri bimwe byagize ingaruka zikomeye ku burezi bw'u Rwanda, byasubije inyuma mbese ireme ry'uburezi bw'u Rwanda, no guhereza abarimu kwigisha ibyo batazi batigeze baniga. Nahatanze urugero cyane cyane kuri abo b'abakandida libre ko nta n'igifaransa babaga bazi, nta n'icyongereza azi, no bakamugarura ngo yigishe no mu cyongereza. Ari n'ijambo ari ikintu yumvishe bwa mbere kuko systeme y'icyongereza kuva mbere ntabwo yigishwaga. Nk'uko nabivuze rero mu mwaka, reka ahangaha twari turi muri iyi myaka yavuga ko tuvuye muri za 2002, navuze ko abanyeshuri aho ngaho bakomeje kwiga mu isomo mu cyongereza, igifaransa bakijugunya ku ruhande, secondaire zo zarazamuye amasomo yose nk'uko bigaga mu gifaransa babishyira mu cyongereza. Mu mwaka ushize rero, uyu mwaka ushize murabona navuze ko guhagarika igifaransa bitatewe n'inyungu z'uburezi, ahubwo zatewe n'inyungu za politiki, aho leta yashatse guhanganira ku bana yica abana, aho bihangana n'abafaransa ikintu twirukanye igifaransa, ukagera kumenya igifaransa n'igihombo ku banyarwanda. Abana rero bakomeje kwiga mu cyongereza, n'abandi batize icyongereza, batize no muri systeme y'icyongereza, nibo bakomeje kwigisha mu cyongereza kandi ntacyo bizi. Ibyo byagize ingaruka nari maze kubivuga. Umwaka ushize rero leta y'u Rwanda himaze kugarurira aho makoro abahamagariye, bamaze kugarura babuzi yo bajya mbese bari kugenda barimo guhunza iremba mu Kinyarwanda, baremera bati nubwo twirukanye za centre culturelle zanyu tugasenya reka igifaransa twongeye tugisubizemo, naho mushiki wabo yaragendeye muri francophonie. Igifaransa rero cyaragarutse, ubu ngubu bigisha igifaransa guhera mu wa mbere kugera mu wa gatatu, menya ari inshuro imwe, muri mu wa kane kugera mu wa gatandatu bakigisha nk'inshuro ebyiri no kuzamura, ho buno barakigisha ku makuru mfite kuri uyu munsi wa none. Haramutse hari ufite nandi nawe yatwongerera, uretse ko hari ibigo bya privé noneho byihariye byigisha mu gifaransa no mu cyongereza. Nubwo byari bihagaze, nubwo hagati igifaransa hari ibigo byakigishaga, ubu rero byo aho bigarutse ni muri leta hose, icyo gihe byabaga muri privé. Kuri uyu munsi rero enseignement cyangwa uburezi buhagaze gute mu mashuri abanza? Navuze ko none tuvuga ku mashuri abanza gusa. Uko buhagaze ku mashuri abanza, mu by'ukuri mpereye kuri biriya bintu byose namaze kuvuga hejuru, ubushobozi bw'abarimu, ngaragaza n'uburyo babonye diplome, babandi bose babonye za diplome baracyari mu burezi barigisha. Abanyeshuri bigishijwe nabo bantu badafite ubushobozi nibo bagiye bajya muri secondaire, nabo baragaruka nabyo bya secondaire tuzabivuga ubutaha, nabo baragaruka baza kwigisha bene wabo bya bindi bafite. Uyu munsi wa none rero nkuko nari maze kubivuga, bashyizeho itegeko ry'uko kuva mu mwaka wa mbere kugera mu wa gatandatu bigisha amasomo yose mu cyongereza.
isomo ry'ikinyarwanda rikaza ari kuru ku ruhande, isomo ry'igifaransa naryo riza ari kuru kimwe n'andi n'imibare n'ibindi. Ejo bundi naribazaga, hari abantu benshi twabiganiriye, nkajya mbabaza ntese bundi kugira ngo umuntu yige ururimi rw'amahanga, kugira ngo ugire ikintu ukora mu rurimi rw'amahanga nuko uri gutekereza no mu rwawe rw'akavukire. Umwana ntazi kwandika ikinyarwanda, ntazi gusoma neza ikinyarwanda, mu mutangiza atangira yiga icyongereza gute kandi atazi n'ururimi rwiwe materineri? Ati oya, ati naranjoma leta gahunda zazo ziba zigomba kubahirizwa. None se zubahirizwa gute? Mu Rwanda bafite uburyo special bwo kwigisha butandukanye n'ubwo mu bindi bihugu. Ibi ndabivuga rero mpereye cyane ko abana muri kino gihe barangizaga primaire, cyangwa icyo gihe navugaga kiri nko mu Rwanda, umwana yarangizaga école primaire atazi kwandika ibaruwa mu rurimi rw'ikinyarwanda. Murabizi neza abantu primaire bize primaire, abarimu guhera mu mwaka wa mbere kugera mu wa gatatu, abarimu higishwaga kuva kera mu rurimi rw'ikinyarwanda, umwana agategurirwa indimi z'amahanga ageze mu wa kane kuzamura. Muri icyo gihe rero bibandaga ku kinyarwanda cyane, bakigisha inyuguti, bakigisha ibihekane, bakigisha gusoma imyandiko no kuyifata mu mutwe, bakigisha kwandika, bakigisha kaligrafi. Bakereka umwana ko kugira ngo utangire interuro ugomba kwitangiza inyuguti nkuru, ukandika, ugatandukanya amagambo, ugakata aho ugomba gukata, noneho ku mwisho w'interuro ukahashyira akadomo. Ubu rero ntabwo ariko bimeze. Mu gihe nari directeur ibyo nakundaga kubipfa n'abarimu, ni muri babandi za mbuto zavuye kuri bya bindi byatanzwe na FPR n'abarimu bari barangije vuba. Umwarimu akandika ibaruwa yo gusaba akazi cyangwa se mu bidanago, mu bitabo byiwe, mu bikoresho by'ishuri yandika. Akandika, tuvuga urugero ngo abana, agatangiza inyuguti nkuru, ba akayigira minuscule, akagira inyuguti ntoya, a akayigira inyuguti ntoya, na akayigira icyapa, ba akayigira icyapa, noneho agakomeza. None se ko bavanze icyapa n'umukono, ati ikibazo kiri se ko barabibuza, se niko twize, mwize gute? Mwize ko umuntu agomba kumenya ko avanga umukono n'icyapa, ngo yango ibingibi onyo kuri system agofone. No, ntabwo ibyari byo. Twigaga, uribuka ikibaho kiriya bita ardoise, uruhande rumwe hari udukaro aho umuntu agomba gukorera imibare, uruhande rw'inyuma hari imirongo, ku buryo mwarimu akwereka uburyo unyuzamo n'itushi ukanoza ijambo. None ubu ngubu igitangaje n'ibyo ryareme ry'uburezi twavugaga, abantu benshi ntibakunze no kubigarukaho, hari ikintu cyitwa imyandikire y'ikinyarwanda, ururimi materinere, ururimi rw'igihugu cyacu. Ni kimwe mu ndangagaciro z'igihugu. Icyambere harimo z'umuco wacu nyarwanda, icyambere ni ururimi. None ururimi ntuzi kurwandika, ntuzi kurusoma, uzavuga yuko ujya kwiga izihe ndimi z'amahanga z'abazungu wowe utazi urwo uvukamo, ntuzi kwandika ibaruwa mu kinyarwanda? Izo mpamvu rero zose zituruka he? Ziturukaho ku burezi bwapfuye. Ubutaha tuzabivuga ku bijyanye no mu mayikole segonderi. Mbere y'intambara, mbere ya jenoside, grammaire y'ikinyarwanda yari develope, yari igeze kure. Hari amasomo abashakashatsi bacu b'u Rwanda bari bamaze gushyira muri grammaire, nk'ibyo bitaga ngo amategeko y'igenamajwi, ibintu byitwa igenamajwi. Ibyo bintu nyuma y'intambara byabaye nkaho bizimiye, kuko byari isomo rinakomeye kuryumva, si buri wese wapfaga kuryumva. Ugasanga nk'uyu munsi wa none ntaho bivuga, kandi ibitabo birahari, n'abashakashatsi bari babikoze bari bagikomeza, bari bagihari. Ugasanga mu by'ukuri uyu munsi wa none ntabwo abashakashatsi bacu bibanda mu kuzamura cyangwa kudevelopa ururimi rw'ikinyarwanda ngo runigishwe mu mashuri abanza, abana bacu bazamuke baruzi ko ni nacyo kimenyetso cya mbere cy'umuco wacu. Ahubwo ugasanga bajya ku ndimi z'amahanga, nazo bigisha ibice, cyangwa se abazigisha badafite n'ubushobozi bwo kuzigisha. Muri make rero nibyo navugaga, umunyeshuri w'iki gihe urangize école secondaire ntabwo ari gusebanya, uwumva mbeshya azamvuguruze. Uzareba umunyeshuri wandika ibaruwa akarangiza atangije inyuguti nkuru, akarangiza akoresheje umukono, adashyire mu icyapa, bazamunyereke. Ntabwo bishoboka, biragoye. Hari n'ibyo bajya bashyira kuri internet, kuri social media, ukabona ari ibintu mu by'ukuri bibabaje cyangwa ari ibintu bisebye. Icyo rero mu by'ukuri izo ni ingaruka za bya bindi zaguhubuka muri porogaramu za leta igenda iza gutura ku barimu, cyangwa se igenda iza gutura mu burezi. Ikintu wenda nshaka gusorezaho ni uko mvuze ko buno muri
mu kiciro cya mbere cy'amashuri abanza mu Rwanda bigisha mu cyongereza no mu cya kabiri bigisha mu cyongereza. Ngiye kuvuga ndibaza ndakubaza wowe Senga, ndabaza n'undi ukurikirana iki kiganiro, abana biga n'abana b'u Rwanda n'abana bacu nibo dutezeho amakiriro y'ejo, nibo bagomba guteza u Rwanda imbere. Barimu navuze batabifitiye ubushobozi bahawe ayo madiplome nibo bari ubagaruye igifaransa, nibo bari kwigisha igifaransa bona. Barimu batabifitiye ubushobozi navuze batigeze bahabwa amahugurwa nibo bari kwigisha icyongereza. No kuvuga yuko umwarimu wigisha primaire wese uyu munsi wa none waba warize mu cyongereza utarakizemo yigisha amasomo yose mu cyongereza, hajemo n'igifaransa. No kuvuga yuko abarimu bagomba kwigisha mu gifaransa. Ese ko tumaze igihe leta y'u Rwanda yarahagaritse isomo ry'igifaransa muri enseignement y'u Rwanda, ikaba yaragaruyemo rwa rurimi rw'irya somo ry'igifaransa, kandi kamaze igihe isohora abanyeshuri barangiza secondaire baza kwigisha bagera gute igifaransa, abanyeshuri bari kwigisha abarimu bari kwigisha abanyeshuri bagikuyehe bakigihe. Ni ikibazo buri wese yakwibaza. Leta irazana porogaramu igariza abanyeshuri abarimu ngo mujye kwigisha ibyo utazi ibyo utize. Ababyigisha ni bande ko mumaze igihe musohora bize mu cyongereza batize igifaransa? Ibi rero mu by'ukuri ngibiriho ndashaka kubwira cyangwa abanyarwanda batwumva rwose bumve ko kuvuga ibi nuko biba bimbabaje gutegura iki kiganiro no kugira ngo buri wese tubisangire. Mu by'ukuri bigaragare yuko urubyiruko rw'u Rwanda dutezeho amizero y'ejo, uburezi bw'u Rwanda bwazambye bwapfuye kuko bwishwe. Nabitangiye kare nabivuze ntangira ngo umwana apfa mwiterura, kuko ibyo uhaye umwana nawe nibyo azahereza mugenzi we. Leta nawe nireke gukabya ifata umuntu imwigishe mu cyongereza none bimubwire ngo ajye kwigisha mu gifaransa. Ibyo ntawe bibaho ku isi. Cyangwa ngo yize mu gifaransa ngo ajye kwigisha mu cyongereza nta formation, kabone ni wamuha formation ingana gute. Twese twize mu gifaransa, twageze hanze tujya kwiga icyongereza, iyo cyongereza nta n'icyo turamenya kandi tukirirwamo buri munsi. None umwarimu utaba n'ahantu wumva igifaransa urafite n'uwo mwanya, ese umwarimu we utanahembwa, umwarimu uhembwa 40,000 ushiki muhira mu gitondo umwarimu ajya ku ishuri avuye mu murima guhinga. Abana ubu ngubu muri kino gihe njya mbaza hari abana benshi b'abarimu batiga badafite ubushobozi bwo kujya muri secondaire. Kubera iki? Kubera ababyeyi nta bushobozi bafite. None se uwo mwarimu uzava ujya ku ishuri avuye mu murima, umwarimu uzajya mu murima ari mugoroba avuye ku ishuri azigisha gute? Kera twaga tujya kuri banke guhembwa kubera bahembye amafaranga makeya, umwarimu ahora muri avance siri salaire. Umukozi wa banki navuga ngo abarimu bajya baza ngo nibatumpe twose, kuko yaramubaza ngo ese ndaguhangaye mutumpe twose. We umwarimu yavuga ko makeya nyine avuga utumpe twose, bahindura ngo abarimu bitwa batumpe twose, ngo yaza nyine ngo yatumwe ni batumpe twose. Ndirwa kubaza akakuraho agasigara na konte ari vide. Ubwo rero bishatse kuvuga iki? Mwarimu nawe byabike n'abafite ntabwo azabitanga atariye, ntabwo azabitanga ibibazo byamusagutse, ntabwo azabitanga ananiwe kuko aba muri condition mbi. Leta ntabwo yamuteguriye condition nziza zituma ashobora gutanga na twaduke afite, ahubwo natwo nuko tugaburamo injuri 10 agatanga agakeregeshwa akaba ariko ahereza babana. Bo reka dusoze rero, ndumva natinze, ariko muri rusange ibyo nashaka kuvuga numva nabivuzeho. Turacyari kumwe, tuzagira komeza tugaruke twongere duhure. Mu byo narivuze si ukuvuga ko abarimu bose badafite ubumenyi, hari ababufite, ariko icyo nemeza nuko nta mwarimu wize muri systeme ebyiri icyongereza n'igifaransa uyu ashobora kuvuga ngo amasomo yose none barahinduye ndayigisha mu gifaransa, ejo barahinduye ndayigisha mu cyongereza. Uwo yabambeshya. Mu Rwanda narahize kandi imyigishirize y'indimi turayizi, twese twize methodology, nta muntu wabeshya undi. Rero leta yo ibyikora izi impamvu ifite n'intego. Leta ntabwo ikorera abanyarwanda. Bo mu gusoza rero, mu by'ukuri uburezi ku isi hose ni ibintu biri tekinike, ntabwo ari ibintu biri politike. Niyo mpamvu nimba hari n'abazanyumva muri iki kiganiro bakorera cyangwa bitwa abanyapolitiki bo mu Rwanda cyangwa abakorera bushake ba FPR, bagomba kuvangura politiki na tekinike, bakareka abatekinisiye bakiga bagacukumbura bakareba impamvu ireme ry'uburezi rimanuka, bakabifatira umuti. Abanyapolitiki bakabireka kwivanga muri education. Kwivanga mvuga ni nguku bavuga none ngo mu gitondo bwakeye ngo twaciye igifaransa,
bacya mu gitondo ngo bwakeye ngo twaciye icyongereza. No, ibyo ngibyo rwose ni ukuvanga politiki na tekiniki. Impamvu igifaransa cyaciwe ntabwo zari ziriho zigaragazwa yuko hari ikibazo bifite ku myigishirize, ahubwo cyari ikibazo cya politiki. Impamvu kigarutse nacyo ntabwo ari impamvu yuko abanyarwanda batari bagikeneye, ahubwo nacyo ni iyindi mpamvu ya politiki. Ikindi ni ugusaba rwose abategetsi, nicyo nari mvuze rwose, guhereza rugari abatekinisiye bize ibyo kwigisha, bakayobora uburezi kandi bagakora mbese integanyanyigisho, bagategura n'abarimu bari kompeta kwigisha abana b'u Rwanda, aribo dutezeho amaramuko y'ejo, nubwo ababo babohereza kwiga mu mashuri y'i Burayi no muri za prive nziza baba bakoze i Kigali. Ndumva ntarambirana, iki kiganiro tuzagikomeza, numvaga ntakirangije, hari ibindi tugomba kuvugana. Bwarasenga, murakoze. Nimba hari icyo mumbaza cyangwa araho ngorora nahagorora, ndumva naba mpagarikiye aho ngaho. Urakoze Bwana Jean Bosco Ngarama. Ngewe ngukurikiye rwose, reka mvuge ngewe uko ntekereza ngukurikiye, numiwe, natangajwe kandi nakunze ubumenyi ufite mu burezi nk'umuntu wabayemo. Ikindi nkuzi aho urangirira urusoza uvuga uti leta nivangure, uburezi bube tekiniki bureke kuba politiki. Ibyo byose ni mu by'ukuri ibyo tunenga mu burezi naho byaturutse. Ingendo mbi yaje mu burezi naho yaturutse, nuko bafashe nka politike bakajya babihindagura uko bashatse bakurikije inyungu zabo za politike. Ibyo rero tuzabigarukaho yenda mu biganiro bizakurikira, ariko icyo nagira ngo nongereho nuko ibyo wavuze byose ngewe nsa nkaho nabibayemo kubera ko nize ubwarimu, nize normal primaire, nyirangiza nigisha umwaka umwe muri primaire, noneho njya muri universite. Mvuye muri universite ndangije lisansi muri universite, njya kwigisha muri secondaire, ariko noneho ndimo kwigisha muri secondaire. Ubwo nari maze kurangiza, nize icyo bitaga ibintu bya linguistique n'igifaransa n'ikinyarwanda. Twakubitanye n'ibintu byari bikenewe kuvugurura ururimi rw'ikinyarwanda bakaruha ireme. Noneho kuri biro pedagogique igice cyateguraga ikinyarwanda kirimo abantu bari barangije nk'umwaka umwe, imyaka ibiri imbere yanjye, bakoze akazi k'indashyikirwa. Buriya ibyo bavugaga byiga ndimi, muribuka abanyeshuri twabitangirijeho kuko ngewe narangije muri 1983 lisanse, donc natangiye kwigisha muri 1983. Twakoraga amahugurwa, mu by'ukuri si amahugurwa, twahuzaga ubumenyi twavanye kuri universite, twavanye muri linguistique, ari abo bari muri biro pedagogique, natwe turimo kwigisha, kubera ko twese twabaga tuvuye muri faculté de lettres, twabyumvikanagaho, twabisesenguraga kimwe, noneho dushyiraho hariya amasomo uko yakurikiranaga. Twakoraga amahugurwa, sinibuka amahugurwa nagiyemo kuko twayahoragamo kugira ngo tuzubake iriya nteganyanyigisho y'ikinyarwanda. Tuyirangije twatangiye kwishyira mu bikorwa. Ndabyibuka abanyeshuri banjye bankurikira, nigisha imyaka 11 mu seminari Ndera, hari amashuri prive nka APAPE y'Igikondo nagiye nigishamo bashaka homologation. Kuri APRED Ndera narahigishije bashaka homologation, ni ukuvuga ko ari amashuri prive yaje gukorwa iyo ashaka kuzayemerwa ngo azakomeza akore. Badusabaga nk'abantu bize uburezi dufite amadiplome abikwiye, tukajya kubigishiriza. None ugasanga iyo bagiye gutanga uninde ushinzwe isomo iri n'iri muri minisiteri, bakabona wa muntu ufite impamyabushobozi, wa wundi werabora integanyanyigisho. Urumva byabaga byoroshye kuri minisiteri kugira ngo bavuge bati ishuri kuko rifite umwarimu. Ibyo nagira ngo rwose nkugarukire nkubwire nti ubivuga nagukurikiye, navuze nti ibintu bigomba kuba byarazambye. Wavuze abo bantu baha amadiplome, natekereza ukuntu twabaga dufite
ibintu byo gushaka ko nk'ururimi yiga ndimi biba kuko isomo rikomeye nk'uko twarize muri university. Iyo najya kuryigisha nk'aho kuri APAP ndibuka hari abanyeshuri nigishe muri 6e biga muri 6e je crois commerce ibintu nk'ibyo ngibyo bamwe bararireka baravuga ngo nongo rirasomo ngo riratuvuna cyane kuko babonaga ko ni scientifique ryari scientifique. Ndetse nkajya mfata devoir z'abana banjye mu mwaka wa mbere ku seminari nkabaha le même devoir bari muri 6e bo barangiza, abana bo mu mwaka wa mbere bagatsinda, abo biga kuri APAP bagatsinda, kugera ubwo nabijyanye imbere ya directeur waho ndabimwereka. Mu mbabarire navuye mu nshingano y'ubunyamakuru, ariko byari ngombwa kuko bavuze ibintu binshimisha, utanga ingero zerekana neza uko uburezi bwapfuye. Bwana Garama, uyu munsi nta bibazo mfite kuko ibyo duhaye ni intangamarara y'ibiganiro dushobora kuzinjiramo, noneho tugenda twinjiramo cyane. Kandi ngushimiye ko rwose utanze nta n'ikintu utavuze cyerekanye ikishe ireme ry'uburezi mu Rwanda. Nta hantu na hamwe wasize, yenda icyo wavuga umuntu yavuga ni igihe gito dufite kugira ngo tubirambure, ariko buri muntu wese yumvise wabivuze neza cyane mu mpine nziza. Ntekereza ko umuntu uzakora iki kiganiro azumva neza, ashobora kuba yashushanya akavuga ati uburezi bwo mu Rwanda bwapfiriye ahangaha, babugize politiki butagomba kuba politiki. Muri iyo politiki bagize ahubwo bakeka ko bagiriye neza abanyarwanda, bishe abanyarwanda ko babaha abarezi batari abarezi, babaha uburezi bw'uburozi. Ibyo bintu byose tuzagaruka tubirambure. Ndagira ngo ngushimire umwanya uduhaye, kandi nk'uko wadusezeranyije tuzashyiraho igice cya kabiri, ubwo tuzareba igice tuzaha priorite. Ariko yenda niba kugira ngo dusoze, nagira ngo nguhe ijambo yenda ryo gusoza. Ibibazo ntabyo nkubaza kuko ibibazo birimo hariya kandi ni nk'umusingi, tuzakomeza mu biza gutaha. Reka nguhe ahubwo umwanya usoza ikiganiro. Murakoze Muzesenga kuba mwongeye kuntemereza ijambo. Muri make byose nabivuze, gusa icyo nashaka kugarukaho nuko intego y'uyu munsi kwari kuvuga ku ireme ry'uburezi mu Rwanda, ariko none nifuje kuvuga, natangije umutwe uvuga ngo umwana apfa mu iterura, nshaka kuvuga uburyo abana bigishwa nabi cyangwa leta uburyo ihuzagurika muri porogaramu zisubiza uburezi inyuma bikagira ingaruka ku bana. Leta uburyo hari ibintu byinshi ikora yita ko uretse ko ibiri gukora, ndavuga nka zira porogaramu ishyiraho byo guhereza abantu amadiplome adahwanye n'ubumenyi bafite, byose bikaza byitura ku mwana rwa Rwanda rw'ejo tuvuga. Mu by'ukuri rero abumva ikiganiro cyangwa bazacyumva kimwe n'abanyarwanda muri rusange bagomba gushishoza, bakareba, bakamenya ubayoboye uwo ari we, bakamenya n'icyo agambiriye. Ntabwo ndi kuvuga politiki koko sindi umunyapolitiki nyewe. Bagomba kureba, bagashungura, bakamenya ubayoboye ari inde n'ibyo ababeshya n'icyo agambiriye. Ikindi nk'uko nabivuze kare, uzanyumva wo muri iyo leta y'u Rwanda bagomba kumva yuko barekura bakuraho amaboko, bagatandukanya politiki na tekinike, bakarekera uburezi abatekinisiye bakajya muri politiki yabo. Ibindi numva tuzakomeza, turacyari kumwe. Murakoze, numva nabashimira. Murakoze. Nagira ngo ariko mbere yuko dutandukana aho ngaho za migingo na yenda nari kuzabaza mu butaha, ariko uravuze uti abanyarwanda bari bakwiye kureba ubayoboye bakamenya n'imigambi afite. Waba utekereza ko abanyarwanda bafite ukuntu bahindura bagahagarika iriya migambi yo kubigisha kuriya? Utekereza ko abanyarwanda ubwabo bafite ubushobozi mu mutwe wabo no mu maboko yabo no mu miterere yabo yo kuba bahindura ibintu bikaba byava hariya tubona hamanukana uburezi bikabugarukana ku ireme ry'uburezi wahoze uvuga ryabayeho mbere ya 1994? Urumva byashoboka? Nkuko nari natangiye mbivuga rero mu kanya, ariko ntacyo reka nkivugeho. Icyo nakivugaho nta kidashoboka. Ijambo mu gihugu rya nyuma burya riba mu maboko y'umuturage,
nubwo turabizi igihugu cyacu cyashyizwe mu ntoki n'umunyagitugu ufashijwe n'agatsiko bagendana bari kumwe bafatikanije gutsikamira abanyarwanda. Uwo munyagitugu ni FPR, ishyaka riri ku butegetsi mu Rwanda, gikubiye ubutegetsi nshingamategeko, ubutegetsi nyubahirizategeko n'ubutegetsi bw'ubucamanza kibufata mu ntoki, abandi babingaruzwa muheto mu gihugu. Ariko ibyo rero ntabwo bivuga yuko umunyarwanda adafite uruvugiro cyangwa ijwi. Ejo bundi muri Afghanistan rwose ndizera ko abaturage bafashijwe n'abasore babo, perezida yarirukanse arahunga. Ibi rero kuva mu myaka nk'iy'ibihumbi 2000 twajyaga duhora turirimba ngo abatalibani, umuntu wese wivumbuye tukamwita ngo ni umutalibani. Ariko uyu munsi wa none urabonaho ibintu bigeze. Ku isi nta kintu kidashoboka, gusa nuko njya mvuga yuko inkono ibiri igihe. Hari urugero ruto ngira ngo nguhereze. Mu myaka ya za 1993 ubwo Perezida Ndadaye yapfaga, impunzi z'abarundi nyinshi zarahunze zihungira mu gace k'iwacu muri Cyangugu, ziraza bazira zituza, HCR irazikurikirana. Muri icyo gihe gatoya Ndadaye yamaze gupfa, abantu bakomeje intambara i Burundi bakomeza kwicwa. Izo mpunzi nazo zaje kwirwanaho, ndavuga ibyo nabonye. Impunzi zaje kwiyoruganiza, zikora na radio yitwaga Rutomorangingo. Iyo radio bayikorera mu mpunzi z'abarundi ahitwa kurya Munare, niho yabaga yakoreraga mu bwihisho, ariko yaravugaga iwacu twese twarayumvaga. Tukanatanga imiziki myiza, igatanga n'ibiganiro nyine byerekeye by'iwabo i Burundi. Nyuma baje kuyihimura bayizana muri centre de santé ya Muganza, uruhande rw'ibiro bya komine. Hari utuzu duto duhari yakoreragamo, hari n'abagabo babiri bagafite imuda bayicunze. Radio yagiraga amasaha yayo, igakora yafunguraga saa 3 igafunga mu masaha 6 saa 7 gutyo. Haje kuvuka ibibazo by'uko abarundi bari bamaze kumenya ari hwiri, igihe cya jenoside kigeze, jenoside irimo barayimura bayijyana muri Nzahaha, muri segiteri za hejuru ku musozi, mu biro bya segiteri bariho barikorera. Ariko icyo gihe bakoraga bari no kurwana i Burundi. Turabizi, nari mbizi, nyari n'abanyamakuru bayo nabonaga, nari nazi ko tuziranye. Abafaransa bahageze baje bahiga iyo radio bagira ngo bayifate. Abarundi radio barayimanukanye barayitorokana bajya muri Kongo, barabirukanza. Inkotanyi zaje gutera mu Rwanda zijya kwica impunzi, nabo barundi bariyo barirukanka baramena banyura mu rundi ruhande baza kugera i Burundi. Abo nibo bayoboye Burundi uyu munsi wa none. Za nkotanyi nazo mwajyaga mwumva bajyaga batubwira ngo zifite imirizo, zabaga mu ntuze, zabaga muri parike, izindi ziba iyo ngiyo mu birunga hejuru. Uyu munsi nizo ziri kutugaragaza gati, nizo zatwirukanyije tugera muri Amerika. Ibintu byose rero birashoboka, ijambo riri mu maboko y'abaturage. Igihe nikigera, uretse ko nabonye abaturage baratangiye kubyumva, hari umunsi buzacya wumva urugwiro ari abaturage bari kuruyobora. Nuko nagisubiza. Murakoze cyane. Reka nkwifurize rero amahoro Bwana Ngarama Jean Bosco, kandi ngushimire ko wadusezeranije kuzagaruka umugoroba mwiza aho ngaho iwanyu mu rugo rw'iwanyu. Murakoze cyane. Mukomere cyane, turi kumwe nanjye basezeyeho. Murakoze. Inshuti rero bakunzi ba Radio Urumuri, twari turi kumwe na mugenzi wacu Jean Bosco Ngarama, atugejeho ikiganiro cyiza cyane, kandi adusezeranye ko n'ibindi tuzakomeza kumwiyambaza kugira ngo uburinzi tuzabuganireho, mbese twumve uko bwasigaye bugaragurwa gati. Turamutegereje rero, ahasigaye reka nanjye mbasezereho, tuzabonana umutaha. Muramukeho.